ashimwe, dukomeje gushima Imana kubw'ineza n'imbabazi tugirira iteka. Dushima Imana ko ikomeje kuturinda kandi ikaduha umwanya mwiza nk'uyu nguyu kugira ngo tuganire, turebere hamwe imirongo yadufashije mu bice twasomye n'ubu. Uyu munsi twasomye mu gitabo cya Yobu igice cya 13 n'igice cya 14, twasomye kandi mu byakozwe n'intumwa igice cya 17 n'igice cya 18. Muri iki gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa twakomeje kubona ukuntu Pawulo na Sila bagiye bavuga ubutumwa ahantu batandukanye, bajya i Tesaloniki, bajya Beroya, ariko bageze ahantu hitwa muri Atenayi, ariho nifuza ko tugana ukuntu Atenayi yari imeze, kuko niho turi gukora n'ijambo tuzirikana uyu munsi. Bahageze aho akomeza kuvuga ubutumwa bwiza, arabasobanurira, ariko numva ibintu avuga ntibisanzwe, wumva bashaka kubimenya, havamo abagabo b'abanyabwenge bashaka kubimenya. Nuko Pawulo abisobanura muri ubu buryo, aravuga ati: bagabo b'Abanyatenayi, mbonye muri byose ko mukabije kwibanda ku by'idini. Ubwo nagendaga nitegereza ibyo musenga, nasanze igicaniro cyanditsweho ngo icy'Imana itamenya. Nuko iyo musenga mutayizi, niyo mbabwira: Imana yaremye isi n'ibiyirimo byose. Iyo kuko ari yo mwami w'ijuru n'isi, ntiba mu nsengero zubatswe n'abantu, kandi ntikorerwa n'amaboko y'abantu nkigira ikikene. Kuko ari yo yahaye bose ubugingo no guhumeka n'ibindi byose, kandi yaremye amahanga yose n'abantu bakomoka ku muntu ibakwiza mu isi yose. Ni nayo yashyizeho ibihe by'imyaka ko bikuranwa uko yategetse, igabaniriza abantu ingabano z'aho batuye. Bashaka Imana ngo hari babashe kuyibona bakabakabye, kandi koko iri kure y'umuntu wese muri twe, kuko ari muri yo dufite ubugingo bwacu tugenda turiho. Nk'uko bamwe mu bahimbyi b'indirimbo banyu bavuze bati: turi urubyaro rwayo. Nuko rero ubwo turi urubyaro rw'Imana, ntidukwiriye kwibwira yuko Imana isa n'izahabu cyangwa ifeza cyangwa ibuye cyangwa ikindi kibajwe n'ubukorikori bw'abantu n'ubwenge bwabo. Nuko iyo minsi yo kujijwa Imana yari yirengagije, ariko noneho itegeka abantu bose bari hose kwihana Imana ishimwe. N'aya magambo rero Pawulo yakoresheje abasobanurira, ababwira Imana ikwiye gusengwa, Imana ikwiye kwizerwa. Mutusoma muri iki gitabo twabonye ko muri Atenayi hari huzuye ibishushanyo bisengwa, wari umujyi urimo ibigirwamana byinshi. Ariko ngo muri ibyo bigirwamana hari ahantu hari handitse ngo ni igicaniro cy'Imana itamenywa, Imana itugirire neza. Uyu munsi nubwo tutabona ibishushanyo bibajwe abantu basenga ahantu hose uretse ko hari n'aho bari biri, ariko hariho n'ibindi bigirwamana, hari ibintu abantu bimika mu mitima yabo bikababera ibigirwamana. Ikindi yababwiye ko bakabije kuba abanyedini. Yababwiye ati: mbonye yuko muri byose ukabije kwibanda mu by'idini. Birashoboka ko nawe wabatijwe ufite idini yawe ubamo, ariko si iyo yibajije mu mutima wawe wumva warakijijwe, wizeye Yesu nk'umwami n'umukiza wawe niwe ugenga ubuzima bwawe, Imana igufashe. Ariko ndakugira inama, niba utaramwizera, nubwo waba ufite idini usengeramo, ariko ukaba wumva Yesu uyu munsi aje gutwara abamwizeye, abamwemeye, utajyana nawe. Uyu munsi nagira ngo umenyeshe ko iminsi yo kujijwa kwawe Imana yayirengagije, ariko yategetse abantu bose bari hose kwihana. Kwihana ni itegeko ry'Imana. Wihane, wakire Yesu nk'umwami n'umukiza wawe, uzabona amahoro n'ubugingo buhoraho. Amen.